Urabona chérie, iyi yose ni imitungo yanjye. Urabona hano hari ibigori, dore ikiraro cy'inka zanjye. Hariya hose? Aha hose na ruriya rutoki rwose ni urwayaka. Ubwo nanjye ruzahita ruba. Ntacyo uzamburana. Dore n'igiti cya voka, ushaka kurya voka, urumva nta byo kujya kugura. Dore igiti cya voka ngiki. N'imineke. Ibishyimbo, ujya urya umushogoro? Ego, ku cyane, uzi ukuntu karyoha. Dore n'ikijumba hano, imyumbati, kiriya kitu, nta kintu wamburana ngewe yaka. Uru rutoki rwose wabura urwagwa hano? Oya, ntarwo nabura. Niba ngombwa hariya tuzahinga amasaka, tujye twinywera n'ikigage. N'agasururu. Umusururu. Yeee, ni wowe muntu ahubwo. Gusa urabona ibi bigori, dore ibishyimbo, imyembe irahari, do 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 amata, inka zanjye ziri hano. Ahubwo ngiye kubyibuha. Dore n'umukozi wanjye. Uyu nguyu akora iki? Uyu niwe uhinga hano, akontorora imitungo yanjye yose. Iyo nagiye nk'i Kigali, niwe usigara akontorora hano hose. Ubwo nzahita musimba. Ugize ngo aba ari njye wije. Wowe se kuri chérie hari ikibazo? N'uyu nguyu ni we. Chérie, na bariya wumva ngo ni ba slay queen, nabo barya voka. Uzagira umunwa kugeza Bariya rya wumva ngo ni ba Shaddyboo, uzi imineke barya na voka do. Sérieux? Nta byo kuvuga ngo uzajya kugura voka. Ngiki giti cya voka. Ahubwo tuzahita dushinga umushinga wazo. Ushaka gucuruza voka, noneho nzajya nguterura nkuriza igiti. Ego. Urya voka, ntuzihaga nkumanure. Rahira. None se Shaddyboo ko arya voka, si umusitari? Harya ni umu slay queen di. Ugize ngo Diamond ko arya voka, ko ari umusitari wo muri Tanzania, none se njyewe yakamwana natinya kurya voka ngo ndi umusitari? Bayo tugenda, ariko ujye wambara ikariso na Shaddyboo arayambaye. Chérie, kutayinguriye nawe uzayingurira. Ugize ngo Ukuntu uzambara iy'ingwe, Shaddyboo si uko yambaye ikariso y'ingwe, kandi ngo ni umu slay queen da. Twigende. Twigende. Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Biriya bintu by'imitonore, ariko kuko turahesha iki koko inzara imeze nabi? Njyewe usigaye uvuga imitonore nkumva imisuzi. Buri gihe tuzajya duhora turya ibishyimbo, ibishyimbo, ibishyimbo. Ugapfuka inzara koko. Ese uko dufite ibishyimbo gusa, kandi urabizi ibishyimbo ni imisuzi, nta kindi. Ese ubundi ma bigenda bite kugira abantu ngo beze ibintu bimwe gusa, ibishyimbo? Ese ntabwo uzi ikibazo cyabaye, ko ibindi byose byariwe n'isuri? Ntibazi ko hano munsi hamaze kwaguka, hasi habaye hanini. Ese ni iki utazi, ko twabuze imyumbati, twabuze ibijumba, twabuze amateke, byose biteze, ntabwo? Ariko hari umugabo wita Yaka. Afite umurima, afite ibitoki, afite inka, afite amata, afite iki. None hasigaye agira n'akagore keza. Iyo njye naravuye, ariko reka nkubwire, sibyo? Reka nkubwire, Yaka. Mama, ndagusetsa, ariko wihangane. Reka yigeze kunkunda, nuko utabizi. None se twakoresheje iyo turufu tukagenda tukamwinjirira? Njye hari ukuntu twamwinjirira kandi yaduhereza ku biryo. Ariko siko nabyaye. Birashoboka. Mbwira uwo mupango rero. Ubu tugende, birakunda, tugende, hari ukuntu ndi bumwinjirire. Tugende tumusure, tumusuhuze, tumwiganishe nk'umuturanyi kandi nk'umukire duturanye. Ukuntu ugiye tuzabira kandi n'umugore uteye neza, mama, ku gatuza, mama, tuba nkwiye kwibera nkiri muto se. Biragufasha nyine nawe. Ese ubundi mama, ko wigeze kumbwira ngo ukiri muto waribaga, ubu nta kuntu wabyutsa impano tukajya kumwiba? Njye kwiba? Uzi yakagufatiye? Erega mama, wihumura, Yaka akunda. Ugize ngo Umva nkubwire, mugenzi wawe namusobanuriye, azagira ukandagira muri uyu murima. Niba nagiye i Kigali, mugomba kurinda hano. Ubwo umurima ni urwaya. Ugize ngo Yego databuja. Hazagira uwibeshya aze hano mu murima wanjye, mwese nzabirukana nangwa mbice. Dore umutekano wabo uzawuturekere, nta ribi tuzawumenya. Niba nagiye i Kigali, mugomba gukontorora hano, uranyumva? Yego. Cyangwa nzabice. Urabona sha, abana nigishije kuvumba, nta n'umwe urabura icopa sha. Usangire rero. Iyo uri kuvumbura, ceceka. Abari kugura bakavuga ukazinywa buturi. Yesu we. Amafaranga turayafite. Twarakize mu mirima yacu. Niba kabisa. Ariko nubwo ufite imirimo, wagiye wambara inkweto ifunze bya bodaboda. Ndaruhutse. Amafaranga urayafite ariko. Izi nizo nkwano zo gukarabiramo ariko. Amafaranga urayafite ariko uri ikiwerewere. Umuntu ufite imitungo ingana gutyo wambaye bodaboda. Nase umuntu w'umukene yambara wajya umuheha. Iyi nkweto bayita Ukuremo unyweshe urwagwa. Tarapezi, tarapezi sha. Tarapezi wari wayambara wowe. Ndayambara se nambara uducupa umuntu mwatambara isogisi. Je suis patron. Ye patron. C'est moi. Zanjye sha. Mirima yanjye nge yakamwana. Corona yaje yaka. Corona yankuraho ngiye. Kwiba. Uzagira umunwa kugeza rya. Corona ariko ni iki? Corona virus, Covid. Ko ndi kunywa sarya ngo mwafunze za kabari. Kuri manywa wenyine. Ndi kunywa ari wanjye. Nubwo mwazana zaguma mu rugo nzanywera iwanjye. Ngiye kugura inzoga. Nkunsabe. Wari inzoga wo ndusha amafaranga. Uri muri inzoga urayinywa uyimanamo iyo ngiyo wowe. Mwakera ngo so. Sha. Inzoga yanjye. Uri mayaka inzoga umuntu w'umugabo. Kumana asigaye inzoga yawe uzi ngo nagona kugura inzoga. Genda wigurire toka. Korerwa kivumbaguzwa gusa. Reka none nigurire yanjye. Usikumaza gukora udufaranga twawe. Cyanda. Kandi we wakagabo. Kire kudufuti gusa. Ugize ngo bomba. Ikintu kivumba no mu bukwe no mu kiriyo. Yesu we. Ntayoberwa abantu bapfuye. Korerwa kivumbaguzwa gusa ngo ni kandi afite amafaranga ariko ntiyakwigurira icupa. Korerwa cyicaye ku murenge gusa. Utegereje abakoze civile ngo kijye kuvumba gusa. Yesu we. Kaka karijiji ntiwamenye ko ari reba iyi mirimo ukuntu isa. Shaka akagabo karijiji kwe. Rega nakubwiye ngo yaka ashobora kuba agikuzimu. No mu ijuru rigajyayo. Ibi bintu ukuntu bisa. Ukuntu bisa wagira ngo babinnyamo bifumbijwe amabyi kuko ntabwo byasa gutya. Ibi bigori se reba icyo kigori, reba icyo kigori do. Reba iki kibabi. Twajyaho ni ikiteke. Mama reka nkubwire. Niba ari n'amabyi uyu muntu ashobora kuba afite impano. Reka tujye kugateretereka. Naceka ariko no kunywa inzoga. Kandi akunda inzoga n'umugore. Ako. Ashobora kuba ubu ngubu yarembye yabaye indembe. Reka tugere turebe naho ubundi. Mama ubundi nitugerayo wowe utangire umukarangire. Umwereke ibyo bituza ikibuno. Yakakunda ikibuno wagira ngo arya amabyi. Cyangiye birayarancanze. Niba ari yafumbiza ibishyimbo bye, niba yashyira mu nkono akayarya, niba yanywa mu gikoma, njyewe sinzi. Kwibagirwa Yesu wanjye mfashe urwagwa mu ntoki. Kaba saa saba z'amanywa ntararya ngewe muri uru rugo rwanjye. Kwibagirwa Yesu wanjye mfashe urwagwa rwanjye. Mama Diane we nzamwicisha imini. Mama Diane, leta cyakura. Zana ibiryo we arushire ku meza. Abagore b'iki gihe koko. Mve mu kabari nsange iwanjye batarahisha n'uyu murima mfite ungana gutya. Mama Diane, Mama Diane. Karamba mugabo mwiza. Wahishije? Ni ukuri byahiye ariko ngiye kujya kumanura imvoka zo kurisha. Avoka ntazihari zihiye se? Amvoka zirahari ariko wa mukozi wacu nizo yashiriye umugore we. Yesu we. Ngiye kuzana izindi zahiriye mu giti nizo ziryoha. Genda uzizane turye. Ndashonje. Zahiriye mu giti zizane zose. Yego reka njye kurira. Madame Nangayi, Madame Nanga penza azagitoko. Azagitoko. Azana kibuno cyabye cya muzuri sana. Ya soro ndombro. Ako ndombro ya soro shaira umuziki mwiza cyane. Yesu yakamwana. Cyakiki mu rugo rwawe. Tutabona se. Yesu we. Tesha. Sa. Ega Yesu we. Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Byanyuse. Meza. Mbega. N'uyu nguyu niwe. Kwa vraiment mimi nafurahi sana. Mbega Yesu we. Kira hino di. Kumwe n'umwana. Mwicare. Karibu mu rugo rwanjye. Mama, uyu niwe bita wa mukire hano mu cyaro iwacu. Yaka. Uyu niwe nyoko sha? Yego boss. Ko ufite nyoko ukiri umujene sha, nkaba mbona wowe ushaje. Arya neza, arya neza, ni ikibazo cyo kurya Niko neza. yewe madamu we. Oui. En tout cas vraiment mimi nagukunda sana. Nanjye rwose. Unywa iki? Njyewe se nywa Fanta. Mama nta kintu atanywa, byose arabinywa. Hano hari urwagwa, nkuzimanira iki? Yewe njye nywa amazi wenda. Hari ibijumba, hari avoka zihiye, hari n'izahiriye mu giti. Hari ibiryo. Mama akunda ibiryo. Wumvise ibiryo kandi twe turashonje. Nzi ko nta biryo dufite mu rugo. Uretse tukajya. Hano inyuma nabonye igitoki. Cya gitoki. Niko sha, muragenzwa n'inzara hano? Ntabwo ari inzara. Muje gufunguza muri corona. Oya. Mushyira mu rugo. Wenda inzara muzaye gutura inzara yo muri corona. Mumvira muri gutoka. Asari. Izi ngegera ziza gusabiriza muri COVID. Ninjye wazanye corona. Ubuze ubwenge, Imana iramwana. Yaka! Ngwino sha, ingaruka za COVID zatugezeho. Yesu we. Abantu banyiba ibitoki barabimaze, ibijumba baracukuye. Umujura nzafatira muri ugu murima, ntabwo nzajya kumurega, nzamwicira hano. Ugize ngo bombo. Baranyibye none bageze naho kunekaho ngo corona. Ninjye waremye corona. Yaka ngwino sha, corona yatugezeho twatewe. Ibyo bisambo birihe? Oya. Ibi ntabwo nabyemera. Ibyo ntabwo azabishyiramo. Ese ko dufite ibishyimbo gusa nta bintu tuzabirisha, tuzajya tubirya nk'ubunyobwa? Ngiye kuri guseka. Ndi guhitwa. Kubita urwagwa ukiriho, ikuzimu nta nsinibayo. Kuzimu se hari insinibayo? Reba urutoki rwose. Francis, reka yongere arimo akarimo niteguye imitsi nseka. Lieutenant arashaka kongera kudutera imisuzi. Ubundi. Tugejeje kunywa. Abagiye gushyingirana. Uvuge civil. Uvuge civil y'Abanyarwanda. Civil. Kuri umunyamujyi. Kubita! Kubita! Fasherwa, fasherwa. Kati, kanari. Aya mani imigeri mani urase mani. Uri gukuramo kimwe ugashyiramo ikindi. Nanjye gukubutu. Yaka. Igitoki bakinnye bakiba, ushobora kukiba mu kanya.